Amahoro y'Imana nshuti bakunzi ba Pilot Rwanda aho muherereye ku isi hose ndabasoje mbifuriza amahoro n'imigisha byo mukora byose mwiriwe mute muraho ngiye kwageza amakuru akomeje kugenda avugwa aho ubu tugiye kwerekeza n'ubundi mu butabera aho turahirwa Moise cyangwa Mosesi wamenyekanye ku izina rya Moshions dore ko yashinze uruganda rukora imideri rwa Moshions rukora imyenda yambika bakomeye harimo n'umuryango wa Perezida Paul Kagame ndetse n'abayobozi bakomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda tutibagiwe abafite agatubutse ubu muri iminsi yari yaramenyeye ku izina rivuga ngo kwanda season 1 dore ko ari filime yatangaje ko agiye gusohora uyu musore w'imyaka 32 akaba yamaze gukatirwa n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ko agiye gufungwa iminsi 33 y'agateganyo nk'uko byamaze kwemerwa n'umucamanzi utuvugana agiye guhita yerekeza Mageragere aho azaburana afunzwe iminsi 33 y'agateganyo byagenze bite rero reka tujye mu rukiko tubageze uko byari byifashe urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwategeze ko turahirwa Moise washinze imideri ya Moshions akurikiranwa afunze iminsi 33 y'agateganyo Nisomo ry'urubanza ryabaye ku gicamunsi yo kuri wa mbere tariki ya 15 Gicurasi 2023 icyumba rwagombaga gusomerwamo cyari cyakubise cyuzuye inshuti za turahirwa itangazamakuru ndetse n'abifuzaga kumva icyemezo gifatirwa uyu munyamideri uri mu bakomeye mu Rwanda Isomwa ry'uru rubanza ryatangiye rikerewe kubera ko turahirwa yari ataragera ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge. Amaze kugera mu cyumba kiburanisha umucamanza yamusabye kwigira imbere ku ari kumwe na Maitre Bayisabe Irene wanamwunganiye atangira gusomerwa uko iburanishwa ryagenze. Nyuma yo gusubiramo abari mu cyumba cy'urukiko uko iburanisha ryagenze umucamanza yavuze ku rukiko rwarebye niba hari impamvu zikomeye zatuma turahirwa aburana afunze umucamanza yavuze ko ibimenyetso byatanzwe n'ubushinjacyaha ku bijyanye no guhindura urwandiko rw'inzira passport bidahagije ngo akurikiranwe iki cyaha Kukijyanye n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge urukiko rwavuze ko hari ibimenyetso bigaragaza ko turahirwa yakekwaho kunyobyabwenge ariko bikazasuzumwa mwiburana mu mizi icyakora umucamanza yongeyeho ko bitewe n'uko turahirwa yigeze kuvuga ko ahingura umujyi muri Nyungwe bityo kuba yiyemerera ko afite ibikorwa bimuhuza n'urubyiruko kandi akaba yifashisha imbuga nkoranyambaga akangura urubyiruko kurunywa yifashishije imbuga nkoranyambaga rwemeza ko zafungwa by'agateganyo iminsi 33 Dusubiza amaso inyuma uko iburanisha ryagenze turahirwa aregwa ibyaha bibiri birimo gukoresha ibiyobyabwenge no gukoresha inyandiko mpimbano hashingiwe kuri pasiporo ye yagaragaje avuga ko yahinduriye igitsina ahari M hakajyaho F avuga ko nyine yari mera akaba female bivuze ko yahinduriye igitsina akaba umudamu mu gihe yari umugabo kwiranga muntu ndetse no kubyangombwa byo birimo pasiporo ari nayo yahinduye Icyemezo gisomwe nyuma y'iburanisha ryabaye ku wa 10 Gicurasi 2023 aho ubushinjacyaha bwavuze ko turahirwa Moise aregwa icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge kuko mu isuzumwa yakorewe bamusanzemo ikiyobyabwenge cy'urumogi ku kigero cya 321 kigero cyo hejuru Ubushinjacyaha bwavuze ko mu gusaka urugo rwa turahirwa basanze agapfunyika ku rumogi mu ishati yari mu nzu ye Imbere y'urukiko turahirwa yemeye icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge icyakora ahamya ko urumogi yarunyweye arunywera mu Butaliyani aho yari amaze imyaka ibiri yiga kandi koho rutabujijwe yavuze ko akwiye kuryozwa urumogi yaba yaranywereye mu Rwanda aho kuryoza urwo yanywereye aho rwemewe Kugapfunyika kuri umugi rwasanzwe we turahirwa yavuze ko atazi uko rwahageze icyakora ngo akeka ko ari urwo yavanye mu Butaliyani atabizi cyane ko rwasanzwe mu ishati atarambara na rimwe kuva yagera mu Rwanda Ku cyacyo gukoresha inyandiko mpimbano ubushinjacyaha bwavuze ko bumukurikiranyeho guhindura pasiporo yahawe n'urwego rwa leta agashyiraho amakuru yuko yahinduye igitsina n'itariki y'amavuko Mu kwiregura kuri icyo cyaha turahirwa yahakanye iki cyaha avuga ko atigeze ahindura urwandiko rwe rw'inzira cyane ko yifashishije kopi yarwo ayavuze ko nta kigaragaza ko ari urwandiko rwe rw'inzira yahinduye ahubwo icyabayeho ari uko yafashe kopi yarwo akuraho bimwe mu biruranga Yabwira urukiko ko ari gutegura filime yise kwanda season 1 igaragaramo iyo shusho ko nta hantu yigeze akoresha iyi kopi yahinduye ayigitirira
umucamanza yabajije turahirwa niba atumva ko guhindura urwandiko rwe rw'inzira y'icyaha, asubiza ko iyo foto yari yashyize kuri Instagram yahise ayisiba kuko yabonye ko biteje ikibazo. Ahamya ko kuba yari yasibye nimero z'icyo cyangombwa yumva bidakwiye kuba icyaha. Maitre Bagisabe Irene wunganira turahirwa yavuze ko itegeko rihana umuntu wakoze, niko yavuze, umuntu wakoze inyandiko mpimbano risobanutse, bityo ko umukiriya we icyo yahinduye ari kopi y'urwandiko rwe rw'inzira aho guhindura urwandiko rw'inzira nyirizina. Ku kijyanye no gukoresha ibiyobyabwenge, Maitre Bagisabe yavuze ibyo ko ibyo turahirwa yasanzwemo ari ibyo yanyoye akiri mu Butaliyani kandi ari ibintu yiyemerera, bityo ku rukiko rukwiye kubishingiraho rumurekura agakurikiranwa adafunze. Icyakora ngo nubwo mu Butaliyani yanywaga urumogi muri icyo gihugu ntabwo bifatwa nk'icyaha. Yari yatanze Moshions n'ingwate. Ubushinjacyaha bwagaragarije urukiko imiterere y'ibyaha turahirwa aregwa bumusaba gufungwa by'agateganyo mu minsi 30 mu gihe iperereza rigikomeje. Icyakora turahirwa yasabye kurekurwa akaburana ari hanze, atanga inzu y'imideri ya Moshions n'ingwate ndetse se na mushiki we bemera kumwishingira kugira ngo urukiko rumurekure aburana adafunze. Maitre Dr. Simwe Franca nawe wunganiraga turahirwe yibukije urukiko ko rukwiye kurebera ku kuba umukiriya wabo ari ubwa mbere akurikiranyweho ibyaha ibyo ari byo byose rukamurekura. Yibukije kandi ko ari ihame kuba umuburanyi yaburana adafunzwe uretse igihe hari impamvu zikomeye. Maitre Bagisabe yavuze ko umukiriya wabo ashobora gutegekwa kugira ibyo yubahiriza mu gihe yaba arekuwe, kandi ko ntaho yaturukira cyane ko urwandiko rw'inzira rwafatiriwe n'ubushinjacyaha. Yibutse urukiko ko n'imipaka y'u Rwanda irinzwe neza ku buryo ntaho yanyura. Byongeye ngo afite abishingizi na ubwe akaba yatanze ingwate ibyangombwa bya Moshions, inzu ye ihanga imideli ifite agaciro karenga miliyari eshatu z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa miliyoni eshatu z'idolari. Iyongeraho mushiki wa turahirwa wari mu rukiko akaba asanzwe ari umwarimu muri kaminuza wemeye kumwishingira, banongeraho ko na se yagombaga kugaragara mu rukiko yishingira umuhungu we ariko imihanda iramugora kubera ibiza biheruse kwibasira intara y'Iburengerazuba. Ngira ngo murabyiyumvira uko niko urubanza cyangwa iburanisha ryagenze. Turahirwa rero n'abamwunganira uko bari babiri n'uko baburanye, ariko ubu noneho yari yazanye na Maitre Bagisabe Irene umwunganira ubwo basomerwaga ndetse akaba yamaze gukatirwa iminsi 30 y'agateganyo cyangwa iminsi 30 iyo bakunze kwita trane juru, ahagiye guhita amanurwa i Mageragere akazabura anafunzwe, agiye kwambara iroza ndetse anogoshwe nk'uko bisanzwe bigenda ku bagororwa bose. Amakuru yose yaturahirwa mu yizi n'ahandi uzasanga kuri Pilot Rwanda cyane imyidagaduro usanga amakuru abasobanutse macya kigerwaho, kandi aba utarumva handi ukayumva mu ijwi ryiza rya Pilot Rwanda. Komeza ubane nanjye n'abakunda cyane, ni wa musore wanjye mukunda cyane, brace up naho utaha.